Rero nk'uko nabivuze mbere, ikibazo ni umugore. Ubwo wenda wari igisubizo. Wa mugore, ntabwo watuze nkabanza ngasobanura ukuntu ikibazo kimeze, nawe ukaza kuvuga nyuma. Kuki igihe utareka ngo mvuge mbere, waba iki? Mwameza ngavuga mbere, nakubwira iki? Njye mureke mbabwire rero babyeyi, uyu mugabo twashakanye ni inyanda, tunazi gukora, ni umunebwe, yirirwa aryamye mu rugo, no guhahira urugo ni ibibazo. Ikindi kandi anuka n'ibirenge. Ariko nawe unyara ku buriri. N'ahanyara, sindi umugore wawe. Kandi wibuke yuko twasezeranye imbere y'amategeko kubana mu byiza no mu bibi. Ariko wibuke yuko nasezeranye nawe, ntasezeranye n'inkari zawe. Ngaho umva ubushashwe bufite imbere y'ababyeyi. Ibyo ni ibintu byo kuvuga mu bantu? Ariko urumva iriya mbwa nahaye umukobwa wanjye koko? Imbwa ni umukobwa wawe, madamu. Uranyumvira uyu mugore ra? Urumva ukuntu ubuvuze? Mvuze ukuri ariko. Eh, koko yewe, ukuri twakumvise. Ubundi waba uvuga amagambo atameshe gutya, ukumva abana bakwigiraho iki? Wa mugani. Rata we nakunze gushyira mu gaciro, nimukomeze mutubwire. Icya mbere, uyu mugabo arafuha. Ariko mba mfite ishingiro. Ese kumvugira muri, ndakubwiye ngo mvugire mu baguhaye ijambo wowe. Hanyuma wavuze, ninde waguhaye ijambo? Ko wavuze ngo tuvuga, rwo bavuze, uvuga uwo ari we. Ngaho ziba rero mvuga. Kaziba amazuru wambeshu, ukuntu kakambwira narakarongoye. Warandogoye, eh, wakumva uvuga ngo warandongoye, ni amakabutura gusa yigendera, nta nubwo uzi no kugura ifu y'ubugari, ntakurongoye, sawa nyine. Bwa nimunyumvire nk'uyu mukobwa, ubundi yavamo umugore gute? Ariko nanjye ndikwirwa mbaza ubusa, ubundi nyina we seki? Se wa se ni uwuhe? Ah, reka nkwihore, dore ko abagore b'iyi minsi mugira utuntu twiza gusa. Ariko se mwiswa no mwa babyeyi mwe, mwaretse tukumva ikibazo cy'abana, akaba aricyo dukemura. Mwishwana pe, ibibazo byanyu muraza kubisubiriramo mu rugo. Abana, nimutubwire rati ikibazo mufite. Umugabo wanjye arafuha bikabije. Ako nawe ni uko. None se Pati, ufite igihamya kibigaragaza? Ndabifite rwose. Bitwereke. Ikimenyetso cya mbere, umugore wanjye ni injiji. Wambwira ko ute ko umugore mwiza nk'uyu nguyu nashatse, muri telefone ye hashobora kuburamo nimero y'undi mugabo? Yigo nyine, ni ikimenyetso kigaragaza ko ntajya guca inyuma. Kambyemere, ariko se bishoboka gute ko ushobora kuburamo byibura n'uwo mwiganye cyangwa uwo mwakoranye, ukaburamo nimero n'imwe byibura? Njye narakubwiye ngo ntabwo mfite gutunga nimero y'umuhungu. Sha, twarabamenye niza telefone yawe mbibereke. Urayishakira iki? None nimba ntacyo wikanga, kuki utari kuyimpereza? Ariko se niba nta kibazo ufite, wayimuhe tukabireba. Ariko bishoboka gute ko telefone yawe irimo nimero z'abakobwa gusa, akaburamo umuhungu n'umwe? Reka njye ntabwo ndi imbogo nkawe. Sawa, ntacyo, reka mpamagare uyu Solange urimo hano. Oya, Solange wimuhamagara. Kubera iki? Solange ni umudogiteri w'imitima, ushobora kumuhamagara ari kuvura nk'umuntu ari guhindura umutima, ugasanga umuntu w'abandi ahise apfa. Sawa, ntacyo, reka mbyizere. Reka mpamagare uyu Divine rero urimo hano. Oya, Divine wimuhamagara. Kubera iki se? Divine Kandi ni umupolisi wo mu muhanda, ushobora kumuhamagara akikanga hakaba habaye accident, ntitugakore amakosa. Ako se ko numva bose ubavugira aho, ntabwo waba uri umutinganyi? Ubwo ningana nawe. Sawa, ntacyo, reka mpamagare uyu Christella rero we. Oya, Christella wimuhamagara. Tuza abadore, namaze kumuhamagara, reka tubanze tumwumve. Ase chéri, wallahi ko wari wakuyeho phone? Christella mwamwumvisha hama hamwe, kamuhamagare nawe wa Solange. Chéri, haki ya Mungu nakumisi sana. Solange mwamwumvishe, kamuhamagare na Divine. Ase babe, kutakiza kundaza? Akeka wa mudamu utanca inyuma mwamwiyumva, ifata amazina y'abahungu akayandikaho abakobwa. Murakoze cyane. Hanyuma wowe ni icyo umushinja noneho? Njyewe ikintu cya mbere mushinja, nta kwihangana agira muri we. Wenda gufuha byo nabyihanganira. Ubizi ute? Nako bitwereke. Reba hano se, nabonye ibyo nababwiraga, uyu si umugore ahubwo ni mayimayi. Mayimayi ni so nkosi y'ibibi. Yewe, ubu njye mba mbuze icyo mvuga. Nanjye wumva numijwe n'umukobwa wacu. Tekereza ko turinze tungana gutya, njye na nyina, ntawe urakoze undi urushyi, ntawe uratuka undi, urumva? Ariko wowe urarwana, uratukana mbese. Ariko murazi, mureke mbanze nganire na nyina gatoya. Madamu, ngwino. Mana yanjye, Rwanda yawe, urabona ukuntu wareze nabi? Urabona cya cyashi cyawe ukuntu kiransuzuguza? Mana yanjye we, eh, eh. Zibase nyine, wabikoze iki na se? Kugira ngo mbikoreho iki nawe byarakunaniye? Ariko iyi mbwa iri kumenyera ubu inayizibura. Yewe, nta mwana nta babyeyi. Umva rushangiye, reka nkubwire, nyoko ureba aha ngaha aramutse nkwisura iki nka ruriya, nahitamo hitamo. Ngaho mitana ndebe. Ariko ngewe rwose niganiriraga. Yewe, muhamuherega, natwe ntabwo twababonye.